barababaye cyane nyine saba abantu bose ubumva wese cyangwa se yaba yarabibonye cyangwa yaba yarabyumvise ko yashiramo amasengesho akomeye cyane kuko nibyo gusengerwa imbaraga zacu ntaho zogera hakomeye tukogerageza kuja kurwana tugatuma abantu ariko twe ubwacu nk'abanyamurenge gusa ntago tukorwana ngo dushobore hatariho amasengesho icyo navuga ni uko shamo amasengesho no gusaba ubufasha ababishoboye bafite aho bashobora gusaba ubuvugizi ya bagasaba murakoze cyane nitwa Ndayishimiye Patrick kandi umusore w'imyaka 23 nkaba ndi umunyamurenge murakoze Patrick tugiye kuba umunyamurenge ukomoka hehe ya nkomoka mu murenge ndetse ka Minembwe aho bita ku Kivumu wavuye ku Kivumu ryari uzamura ibihugu by'amahanga navuye ku Kivumu igihe ntazi ni amateka nahawe numvaga bavuga ko navuyeyo nkiri umwana ko nisanze mu bihugu by'amahanga rero uzi ibibazo byaba biri mu kuba iwacu abantu bakicwa bazira akarengane ugasanga abamama bari ku misozi barandara mu bihuru niko ubivugaho wowe ubibona gute murakoze icyo nabivugaho ni uko abantu barababaye cyane nyine saba abantu bose ubumva wese cyangwa se yaba yarabibonye cyangwa yaba yarabyumvise ko yashiramo amasengesho akomeye cyane kuko nibyo gusengerwa imbaraga zacu ntaho zogera hakomeye tukogerageza kuja kurwana tugatuma abantu ariko twe ubwacu nk'abanyamurenge gusa ntago tukorwana ngo dushobore hatariho amasengesho icyo navuga ni uko shamo amasengesho no gusaba ubufasha ababishoboye bafite aho bashobora gusaba ubuvugizi ya bagasaba ubufasha cyane ko burakenewe hari ahantu hari umuntu nigeze kumva avuga ngo kuvuga ngo save millennium ntihagize ni byiza ko natwe twashoramo imbaraga zacu ya of course ntabwo kuvuga ngo save murenge cyangwa se gutabariza amahanga nk'uko ubivuze urabona ari byo byadufasha cyangwa se kujya kurwana tukirwanaho nk'uko babivuga kwirwanaho hagati y'izo zose ari iki cyadufasha ari iki cyatubera konsensi ya of course nk'uko nabivuze imbaraga zacu ntabwo zihagije nta bumenyi dufite nta gisirikare abakizi ni bake cyane yaje kose nitwe future y'igihugu cyacu kukirwanirira kandi nitwe dufite kukirwanirira ko nta bandi bazava hanze ngo baze kurwanira igihugu kitari cyabo
efforts yacu irakenewe gusa dufashijwe ya twasaba ubuvugizi tugasaba aho dushoboka ahashoboka hose agafasha ariko natwe ubwacu harimo amasengesho ndetse n'imbaraga zacu zose birakenewe Kwa shishikani zana wako kukukashu. Kwa shishikani zana wako kukashu. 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 Kwa shishikani z
wenda se bashobora kuzavuka bafite imico nk'iy'abanyamahanga ariko twe tugifite ibyo bitekerezo tugikunze igihugu cyacu tugifite ibyo bitekerezo byo kuvuga ati igihugu cyacu cyatubyaye nitwebwe tugomba gushyiramo imbaraga no gufatanya no gusenga tukaja kwirwanaho ko navuga ya ya urakoze turagushimiye cyane ku mwanya wawe urimo kugaruka gusa tuzatubashimira